Ni agace kari gasanzwe kadateye imbere bikabije. Hari umukire wari utuyemo akitirirwaga. Iyo umuntu yabazaga undi aho ageze, wenda akaba ageze muri ako kadugudu, aho kugira ngo avuge izina ryako, yavugaga ko ageze kwa Papa Tirana. Kandi abenshi Papa ntibabishyiragaho, bivugiraga Tirana gusa. Impamvu se bamwitiriraga Tirana ni uko ari we wari imfura. Yagiraga abana babiri, Tirana na mushiki we Gera. Tirana ntiyabaga muri ako gace, hari hashize imyaka myinshi agiye kwiga hanze. Abantu bamwe na bamwe bari baherutse kwimukira muri ako gace ntibari bamuzi na gake, kandi nabo ntibamuherukaga, ntabwo bari bakimutekerezaho cyane, kuko imyaka yari ibaye myinshi ataragaruka kuba iwabo. Mu gihe yari hafi kugaruka mu rugo muri ako gace, iwabo bari bagiye kwimukira mu murwa mukuru. Bari barakize ku rwego rwo hejuru kurushaho, barafashe umwanzuro wo kwimukiraho ibikorwa byabo byinshi byari biri. Niho bacururizaga ibintu bitandukanye hafi ya byose. Nubwo bwose Tirana yaragiye kugaruka aje kubana nabo, ntiyifuzaga guhita ajya mu kavuyo ko mu mujyi. Yifuzaga kuza akaba yibereye muri iyo karitsiye, akabanza kuruhura mu mutwe neza. Yabanje kunyura kuri se na mushiki we mu mujyi aho bari bamaze kwimukira, abona ari heza, ntiyatinda, akomereza iwabo mu rugo aho mama we yarakimutegerereje ngo ahamusige. Mama we yumvaga bakwijyanira, amubaza niba atazagira irungu, nawe ati: "Oya, nzabwira inshuti yanjye ze tube turi kumwe." Iyo nshuti ye yitwaga Afrique. Yaramuhamagaye, Afrique ahita aza. Kuhagera ari amasaha 2 gusa mu modoka, kandi bari barahoze ari inshuti, bariganye no mu mashuri yisumbuye. Baherukanaga nko mu myaka 4 yari ishize, ariko baravuganaga kuri telefoni buri gihe. No kuba bari kumwe muri iyo minsi bari barabipanze. Akimara kuhagera bashatse ibibarangaza byinshi. Bari bifite amafilime yo kureba, bafite amasomo bifuzaga kwigira kuri murandasi, bakagira imikino bifuzaga gukina kuri mudasobwa n'ibindi byo kuganiraho, kandi bakanatemberana ahantu hatandukanye. Muri ako gace hari harimo resitora nziza cyane ikomeye yagiraga ibintu byose, kandi mu gace nta kintu umuntu yari gushaka ngo akiburemo. Tirana yavuganye na ba nyiri resitora, bamwemerera ko mu gihe ashaka ibyo kurya azajya abahamagara bakabimuzanira mu rugo, yabikenera bakamutekera ibyo ashaka byose. Ku byo kunywa ho byari byoroshye, yaguze ibihagije abishyira muri firigo. Mu gihe yari ahari, inkuru zakwirakwiye mu gace kose ko yahageze. Abari bamubonye bahamyaga ko yabaye mwiza cyane, ko yabaye muremure, akagira uruhu rukeye nk'umuntu wabaga ku wundi mugabane. Abari bamuzi n'abatari bamuzi batangiye kumuvugaho. Mushiki wa Tira nawe bari bamuzi, bavuga ko nta mukobwa bari barigeze babona mwiza nka we. Ariko nawe bamubonaga rimwe na rimwe, yabaga yibereye ku ishuri, yahagera akigira mu mujyi, ku buryo bamwe na bamwe batari barigeze baganira nawe. Yari urugero rw'ubwiza buzira inenge umukobwa ashobora kugira. Abo bari barahimukiye Tirana ataragaruka, bakumva ngo bimukiye mu mujyi ari we wahasigaye wenyine, batangiye kwibaza uko asa, niba koko hari aho ahuriye na mushiki we. Ku munsi ukurikira, we na Afrique bagiye kuganira ku irembo imbere y'agahanda keza kari karimo amabuye akoseri yarakoze neza kugera kuri kaburimbo, kuko yifuzaga ko imodoka ze zitakwangizwa nako, dore ko mu bihe by'imvura kabaga kameze nabi cyane. Ibyo ubwabyo byatumaga avuga umunsi ku wundi, kuko nta wundi mukire wari warabashije gukora ibintu nk'ibyo ngibyo ngo akore umuhanda ku bwe ageze kuri kaburimbo. Bicaye bari kwinywera n'umutobe, abantu bamwe babanyuraho bakabitegereza, abari bamuzi bagatinya kumusuhuza, akaba ari we ubibariza impamvu bamuca batamuvugishije kandi baziranye. Hari umudamu wamunyuzeho amureba cyane, agenda atavuze. Tiranamuvuga mu izina ati: "Ko mwahindutse, ntimwasuhuza n'abantu mudaherukanye?" Nawe ati: "Yewe, nari mbuze aho mpera." We na Afrique bahise bahaguruka bajya kumwisohoreza, bamubaza amakuru ye, basubira kwicara. Uwo mudamu yagiye abibwira buri wese ahuye nawe ko Tirana yicaye ku muhanda, akari umwana mwiza, uhanyura utamusuhuje akakwisohoreza, ashyiramo n'ibikabyo by'ukuntu yari asigaye ari umusore mwiza. N'abatari bafite gahunda yo kumureba batangiye kuhinyuza ngo bamusuhuze. Aho mu rungano rwe rw'abasore baraje n'igishyirane cyinshi, baza bamusuhuza, baterana intugu, abaha umwanya baganiraho gato. Hari abasore babiri bahanyuze, ababonye yifuza gusangira nabo ibyo kunywa. Bapakuriye ibyari biri muri firigo byose, bazana ku irembo barabihanywera. Abandi basore batandatu bo muri karitsiye nabo baraje babiyungaho, barakomezanya. Mu gutaha bagiye bishimye cyane, maze inkuru bayikwirakwiza mu gace hose ko ari umwana mwiza. Ntawe watashye ngo atabibwira abo mu rugo iwabo. Hari igipangu kimwe cyakodeshwaga kibamo nyiracyo n'umuryango we, hakabamo abakobwa babiri bakodeshaga, Refina na Shavere. Abo bari bahamaze igihe kitari gito bahimukiye, bikorera mu ruganda rw'imyenda rwabaga hakurya, bagakora iminsi bashaka kuko bahembwaga ku kwezi, ariko bagahembwa bihwanye n'imibyizi bakoze. Muri iyo minsi bari barafashe akaruhuko bibereye mu rugo. Kubera uko abasore bo muri urwo rugo bari bari kwirahira ubugiraneza bwa Tirana, bagakabya bavuga ko arusha mushiki we ubwiza, byarabakuriye nabo bagira amatsiko yo kumubona. Refina we yari azi mushiki we Gera, kandi bari barigeze kuganiraho. Icyo gihe yari yagiye muri siporo mu gitondo, ageze imbere bahura nawe ayirimo. We na Gera bahise bahuza barakorana, bagiye gutaha amubwira ati: "Ngwino tujyane mu rugo dusangire." Refina ashatse kubyanga, Gera bari bahuye bwa mbere aramwinginga ati: "Ngwino tujyane, ntacyo uba." Mu nzu yabo hari harimo ibintu birenze byose yumvaga ahandi. Igikoni, firigo, utubati tugezweho, za ventilateur, televiziyo nini, mudasobwa n'ibindi byinshi. Yarabibonye atangira kwikandagira, yibaza niba yarakwiriye kuba ari aho hantu hameze nk'aho ngaho. Ubwabyo uburyo Gary yasaga, ubwiza yari afite bwari buhagije ngo yumve ko aciriritse imbere ye. Yicaye afite ubwoba, atungurwa no kubona ukuntu we bitari bumufasheho, ahubwo yaraje aramubwira ati: "N'ubundi uri umuturanyi rero, uje tukajya muri dushe ntacyo byagutwara." Refina ati: "Se ubu nakoga nkongera kwambara imyenda?" Gera nawe ati: "Hano bafite imyenda yagukwira, narayiguze yanga kunkwira, kandi nta wundi nayiha utari wowe, kuko nta mukobwa tuziranye wo muri aka gace nayihanga yambare. Wayifata ukajya koga ugahita uyambara." Yashatse kubyanga. Gera ati: "Ndabizi ni ngombwa kubanza kugorana, ukayanga, ukanga kogerana hano, ariko ngwino. Ubundi se wabiki? Ngwino nawe ureke kwigira utyo, dore twabaye inshuti." Refina agiye koga, hanyuma yambara iyo myenda mishya. Barasangiye, Gera aramuherekeza amugeza ku irembo. Yatashye atabyumva, yibaza ukuntu abantu bakira kuri urwo rwego, bakaba mu buzima bwiza we yumvaga ko aribwo bita paradizo. Inzu yari igeretse, ari nziza, ifite ubusitani buteyemo ibiti byiza, kandi mu rugo rwabo ari hagari bidasanzwe. Si ibyo gusa, ntiyumvaga n'ukuntu abakire nk'abo baba bicisha bugufi nka Gera, kuko hari abandi bakobwa bamucaga amazi batanarenze. Yagiye yivugisha ati: "Aramutse afite musaza we ari mwiza kuriya, hakagira ikintu gikomeye nsabwa gukora ngishoboye ngo nkundane nawe, nagikora. Ikibazo ni uko hari igihe umukobwa yaba ari wabaye mwiza, wenda umusore we biri aho." Icyo gihe ageze mu rugo, imyenda ye bwite ayifite mu gakapu nako Gera yari yamuhaye. Ahageze abisobanurira Shiveri. Shiveri abanza no kumuserereza, amubaza ukuntu atinyuka umuntu bahuye bwa mbere akamuha imyenda ahereye ku y'imbere. Kuri uwo munsi rero, acyumva icyo gikuba cyari cyacitse, yifuje kureba Terana n'amaso ye. Ni ubwa mbere ari kuba amubonye. Yibukije Shiveri ko aziranye na mushiki we, n'agahinda aramubwira ati: "Nuko ntongeye guhura na mushiki we Gera, kandi twari twibereye inshuti. Ibyo bari kuvuga kuri musaza we ni ukuri, abantu ba hariya bagira umutima mwiza kandi bakaba beza. Tuzahinyuze ejo wenda twamubona." Shiveri yaramubwiye ati: "Abasore nk'abo baba bavugwaho ko ari beza, ari abo mu bakire, baba birata. Njye ntabwo anshishikaje, abasore bose ni kimwe." Refina ati: "Njye biranshishikaje, kuko imyenda mushiki we yampaye niyo ihenze ngira. Ahubwo nuko bugorobye twakagiye kureba ko yaba ari ku irembo." Nawe turakabya, urashega, urashyuha, waranyobeye. Umusore se urumva yaba akwitayeho? Niba se bagira umutima mwiza, mushiki we ko mutongeye kuvugana nyine, ngo mwari mwabaye inshuti, mutandukana mutanahanye nimero, atazi aho utaha, nawe ntiwanasubira kumusura. Kuki utasubiye iwabo? Ngo mwabaye inshuti? Ujye reka kubeshya we. Ibyo ngibyo ubundi babyita kwihoma mu Kinyarwanda cyiza. Refina ariko yambwiye ko ataba muri aka gace, kazi waba aje gusura ababyeyi be. None nari kumubona he? Ubundi se ari kugaruka kubera njye? Undi ati: "Rero umenya ko umusaza we atazashishikazwa no kukubona." Refina ati: "Kuba binshishikaje birahagije, we biramureba nashaka atazashishikazwa no kumbona. Ubundi se nakubwiye ko bimushishikaje? Ni njye bishishikaje, nshaka kumubona. Ahubwo mbwira niba uzamperekeza." Nawe ati: "Ko turi muri konji se, ndaza tugende tuhanyure ndebe uwo muntu ugusajije utaranamubona, ngo ni uko mushiki we yakubonyemo inzara n'ubukene bw'imyenda akakurwanaho." Refina yarirekaje ati: "Ubundi wabaye ute? Gusangira icyayi ngo ni inzara yarambonyemo? Ko nakubwiye icyatumye ampa imyenda, ibindi ushaka ni iki? Hanyuma se icyo gihe wibagiwe ko naje ngakubwira nti nabonye umukobwa mwiza, aramutse afite musaza we mwiza kuriya, n'impyiko nayigurisha ariko akanyemera, kiramutse ari cyo kiguzi natanga? Igitambo cyose byasaba gutanga ngifite nagitanga. Baramutse bakuramo n'igihaha kimwe kigasigara kiramo umwuka ngahumeka neza, nagitanga rwose. Umusore waba usa n'uriya mukobwa namwizirikaho." Jivera aseka ati: "Yaranagusuzuguye, yaguhaye imyenda y'imbere, aguha iy'inyuma, ipantaro n'umupira. Ubwo se urumva nta gisebo kirimo?" Yarigariye ati: "Cyakora iriya myenda yaguhaye irahenze da. Iriya pantaro n'umupira ntibyajya munsi ya 50, ndako ndi kuvuga make." Refine aratuje, aramubwira ati: "Iyo uri kunserereza utya, hari igihe mbyegereza umutima nkumva nta kumena." Jivera ati: "Ntubitindeho, mbagira ngo twiganirire, kandi nanjye ufite amatsiko yo kumubona. Ejo ndaguherekeza tujye kumwinyuzaho, nako wowe umwinyuzeho, njye sindaba mbirimo." Umunsi waciyeho, maze mu masaha ya saa 4 bava mu rugo. Hari harimo urugendo rw'iminota 5 gusa. Bagiye baseta ibirenge, baganira gake gake. Bageze muri 4/5 bamubona imbere ari kumwe n'undi musore, uwo akaba Afurike. Tirana yahise ababona, nawe akora kuri Afurika ati: "Reba hariya hirya, wabonye bariya bakobwa?" Nawe ati: "Ndababona." Tirana turiya mukobwa w'inzobe si mwiza? Undi ati: "Yego." Tirana ati: "Ni ubwa mbere bombi mbabonye, ariko uriya mwana arakeye. Nibanyura hano ushaka icyatuma bahagarara tubavugishe, numva uko uriya mukobwa mwiza avuga." Afurika turakomeje, uriya mukobwa umukunzi utaranamubona neza? Nawe ati: "Ni ubwa mbere nabona abakobwa beza inaha. Noneho biratangaje ukuntu uri haraguru ari igikara cyiza byatari, akaba ari mwiza kuriya, undi akaba inzobe, bose umuntu akaba yabona ubwiza bwabo bujya kungana." Ariko uriya w'inzobe wanateye neza kurusha uw'igikara." Inzobe yavugaga yari Refina. Afurika yaramusetse ati: "Umuntu wize hanze, wabaye mu mijyi itandukanye, wiganye n'abana basa neza, abo muri karitsiye koko urabona barenze? Ubu bishaka n'uhamagara umukobwa w'icyucyuzi agahita asimbuka akaza kukureba. Waretse koko kwigabanyiriza amapeti?" Nawe ati: "Ibyo bireke, nturi kubona ukuntu uriya mukobwa ateye? Keretse niba uri impumyi. Ngaho nyine reba karitsiye babamo, wenda n'ubuzima bwabo ntibuba buboroheye, abo ngabo uri kuvuga bakaba bari munsi yaba. Ngaho utekereza bahawe amahirwe yo kuba mu buzima mbayemo, baba beza kurushaho." Afurika ntiyasubije kuko abo bakobwa bari bageze hafi. Aho hantu hari haringaniye, harambaraye, ariko kwa Tirana ari ku ruhande rwo haraguru. Abo bakobwa bo bari baganiriye ko nibahagera Refina arabanyuraho akajya kubasuhuza, ariko abonye ukuntu abasore bombi bari beza, yibaza icyamujyana imbere yabo ngo agiye kubasuhuza gusa batanamuzi arakibura. Ariko ntibyababujije gupfa gusuhuza bari hepfo. Bamaze kubasuhuza, Afurika ahita asakuza ati: "Yemwe, mwaretse tukabakora mu ntokera?" Bagiye guhaguruka ngo bajye kubasuhuza, Refina ati: "Reka tubisangire aho ngaho tubasuhuze, mwikwigora muhaguruka." Amata yarabyaye amavuta ku mpande zombi. Mu mutima Refina yazamutse yibwira ati: "Ni ubwa mbere nawe n'abasore beza ngahungabana. Sinzi n'uwo Terana ari we, ariko uwo yaba ari we wese muri aba ngaba yaba ari mwiza cyane." Shiveri warihugishaga ati: "Narenganyaga Refina. Ahubwo se niba abasore basa batyo, uwo mushiki we ntazi ubwo wasate? Njye ndumva no kubakura mu ntoki biriya bihagije nubwo nakwipfira. Ni ubwa mbere ndaba nsuhuje abasore beza." Babageze imbere, Tirana ahita ahaguruka arabahobera na Afurike bibuko, babaha agatebe ngo bicare ntibazuyaza. Tirana yivuze uwo ari we, arenzaho ati: "Uyu ni inshuti yanjye yitwa Afurike." Refina na Shiveri n'ubwoba nabo barivuze. Tirana yabonye ubwoba bafite agira ngo ni uko batisanzuye, ahita ajya mu nzu azana imitobe arabahereza baba basangira. Yarababwiye ati: "Ni ubwa mbere mbabonye, ubanza mperuka inama utarahimukira." Refina agiye gusubiza, Shiveri bari buvuga undi araceceka. Yaratangiye ati: "Nyine dutuye hano hafi, turi abaturanyi banyu, tuhimukiye vuba." Mu gihe bari bakomeje kuganira bibwirana neza kurushaho, haje umusore ukiri muto, yari avuye kuri resitora azanye ibiryo. Tirana yaramubwiye ati: "Wari uzanye ibya babiri kandi turi bane." Nawe ati: "Nta kibazo, mu kanya gato ndaba byagejeje boss." Shiveri yahise avuga ati: "Ariko twavuye mu rugo turiye." Tirana ati: "Musangiye natwe mwaba iki? Niba bizane dusangire, nimwagera mu rugo bwa mbere ngo mugende mutariye, uwo ni wo muco wacu." Uwo musore yagiye kuzana ibiryo yihuta, Tirana basaba ko bajya kurira mu nzu bakava ku irembo. Bakigeramo, Shiveri yagize ngo ari kurota, kuko ari ubwa mbere yarabonye ubwiza nk'ubwo bw'ahantu, akibonera n'ibintu by'agaciro byari biyirimo. Ibiryo byabo bahise babihageza, bakomeza gusangira banavugana. Bakimara kurya, Tirana yashatse gutoragura ibyaguye hasi. Shiveri ati: "Oh, reka mbikore." Yarabitoraguye abishyira kuri ayo masahani akoreshwa rimwe bakayajugunya, ajya kubishyira muri poubelle yo ku irembo. Yagarutse mu nzu asanga ibyo byose atabikuyeho, hari ibyo bari bataye munsi y'ameza. Ntiyatuje, yaramubwiye ati: "Nakoraho itorosho." Tirana ati: "Wikigora ariko." Shiveri ati: "Nta mukobwa w'umushyitsi, reka ntukureho." Yabikoze abandi baganira. Refina abaza Tirana ati: "Ibintu byose murabyikorera ko nta mukozi ndi kubona?" Tirana nawe ati: "Ni amasuku gusa, guteka bo sindanabitekerezaho kuko wabonye uko babizana kandi nta kindi kigoye gihari cyo gukora." Shiveri ati: "Njye ndava hano ngukoreye amasuku no mu busitani." Tirana: "Turakomeje se?" Nawe ati: "None se ubwo ko turi abaturanyi, ni ngombwa ngo nabyo uzabitangeho amafaranga koko duhari turi abakobwa?" Tirana na Afurike baramushimiye bati: "Ufite umutima mwiza, reka tujye mu busitani mudufashe kuhakora nonaha niba tutari kubicira imirimo." Refina ahise abona telefoni yihamagawe, yagiye kuyitaba kandi umuntu wari umuhamagaye yarihutirwaga ari ingenzi, ndetse bari no kuvugana umwanya utari muto. Tirana, Afurike na Shiveri bagiye mu busitani mu gihe Refina we yavugiraga kuri telefoni. Bakoze baganira, ariko bagezemo hagati Shiveri ati: "Mwikwigora, twaganira ndi kubikora njyenyine, ibi ni iby'abakobwa. Ahubwo nijoro nzagaruka ngo ukorere amasuku mu nzu nanagutekere, ntiwaza bivamo uhora urya muri resitora wazanarwara." Tirana we ntiyabanzaga kwanga ngo abanze kwijijisha ngo nyuma abone kwemera. Yaramubwiye ati: "Waba ugize neza, nanjye nkumbuye kurya ibiryo byatekewe mu rugo kuko hashize igihe kinini mbitekesha mu maresitora." Bahagaze ku ruhande, umukobwa akora amasuku mu busitani ari wenyine. Bageze aho banaza ku irembo bamusigayo. Yakomeje kuhakora amababi amubana menshi ku buryo arangije ananiwe. Yihagazeho aza ku irembo amubwira ko arangije, amuhemba kumushimira cyane. Refina arakivugira kuri telefoni. Yasanze Shiveri yamaze gukora amasuku, yarangije ubusitani bwose, hanyuma aramubwira ati: "Twataha se?" Shiveri ati: "Nibyo nari ngiye kubabwira." Tirana ati: "Mbere yo kugenda mwama nimero zanyu nk'abaturanyi." Bakimara kuzimuha, Shiveri yaramubwiye ati: "Tuba duhari, hari nk'icyo ukeneye ukagurwa no kucyikorera waduhamagara tukagufasha, nicyo abaturanyi baberaho." Nawe ati: "Nta kibazo, mwakoze uyu munsi, nishimiye kubamenya." Nzajya mbabwira. Refine we yasaga nk'udahari, ibitekerezo biri ahandi. Nta rindi jambo yavuze nyuma yo gutanga nimero ye. Bakimara kugenda, Terana yasigaye abwira Afurika ati: "Mbonye umukobwa mwiza ngo ni Refina. Uriya mwana ariyubaha, azi ubwenge, ntashyanuka, avuga amagambo arimo ubwenge, ntaca kuragusha ku ngingo, areba neza, aseka neza. Ibintu bye byose nabikunze, byankuruye. Ukuntu agiye kwitaba telefoni yihuta bye, natekereje nkanjye umuhamagaye akabikora, urumva ukuntu byaba birenze." Afurika yarasetse, aratembagara cyane, aramubaza ati: "Utabeshye, amasegonda ngaho amaze hano, cyane ko Shiveri wari wavuze menshi, akaba ari nawe twari turi kumwe mu busitani, ubonye iyo mico yose ute?" Nawe ati: "Ni mwiza mwana. Hari ukuntu uhuza amaso n'umukobwa ugahita umenya ko ari mwiza nta jambo na rimwe avuze. Ubundi mu guhuza amaso uhita umenya uwo ari we." Undi ati: "Nanjye nabibonye, ni mwiza, arubaha, kandi birasa nkaho yita ku bantu cyane. Niba atari mu bibazo, uwo wavuganaga byanga bikunda bavuga ku bintu bikomeye. Wasanga ari igisore bakundana, ukaba uhise umushegera baramufashe, uzamukura he? Ubundi se umukobwa mwiza kuriya, uretse nawe kandi, yabaho nta musore afite mu buzima bwe?" Terana ati: "Njye namukunze, ibindi wibimbwira. Ari n'uwanyemerera twakwikundanira, nkazamugira umugore." Afurika ati: "Gabanya nawe rero, wagira ngo wasaze. Utangiye gutekereza kubana nawe utaranamenya neza uwo ari we, utaranamenya niba yagukunda." Nawe ati: "Ntibizangora, nzaca kuri Shiveri, nabonye ari we uvuga menshi. Nzajya mubaza ibyo nifuza kumenya kuri we. Ndabizi, nzaca mu nzira zitandukanye, gake gake nzamufatisha." Ku rundi ruhande, abakobwa bo bari bahwereye, imitima yabo iri gutuma bahagira kandi batari kwihuta. Shiveri wari watangiye yisekera Refina batarava mu rugo, yari yabuze ijambo rizima yavuga, kuko yari yamugeze imbere akavuga amangambure, akemeza no kujya akora amasuku batabimusabye. Batashye basererezanya. Refina ati: "Igihe navugiraga kuri telefone, kumbe wakoraga amasuku mu busitani. Uzi ko uri igifaru? Iminota ingahe wari uharangije hariya ahantu hose?" Nawe ati: "Yego, uriya musore mwiza kuriya si uwo kwikorera amasuku, mpa amahoro nawe." Refina ati: "Njye nkibona mushiki we, nkabona umutima mwiza agira, ubwiza afite, byatumye nkunda musaza we ntaranamubona. None ndamubonye, umutima wanjye urashonga. Iyo aba ari icyo nakora nkamugira uwanjye, njye narakubwiye, n'impyiko imwe nayitanga. Uzamfashe basi ndebe ko rimwe yampamagara kuri telefone, ubundi nkwerekere utuntu nkora. Iyo yaba nabishoboraga, nari kuzamwibwirira ko mukunda, wenda akanyuka inaba, ariko nabimubwiye. Mbwira ahubwo, uzamfasha tujye tuhinyuza kenshi ku buryo ntazakundana nawe." Shiveri ati: "Refi, uri mwiza simbihakana pe, uranandusha, uri inzobe, ariko wibuke ko turi abapagasi inaha. Sinzi ko umusore nk'uriya mwiza kuriya, uvuye kwiga hanze, wo mu bakire kuriya, yakwemera. Ubucuti busanzwe bwo burashoboka, kuko yanasigaranye nimero zacu. Tegereza, niba ari uwagukunda kuko azaguhamagara." Bakigera mu rugo, Tirana arahamagaye, ariko ahamagara Shiveri. Shiveri akibona ari we, yabyeretse Refina, abanza kumuha agasopo ngo ntabumbure umunwa avuga kandi agabanya volume. Yitonze cyane, yihwereje, yateretse amaso, yitabye mu ijwi ryoroheje cyane nk'uwitaba umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru. Tirana yisekera, ariko mu kinyabupfura yaramubajije ati: "Umeze neza?" Nawe ati: "Yego." Refina aramusakurizaga ngo ashyire haut-parleur yumve, undi arabyanga. Shiveri nawe ati: "Wowe umeze ute?" Nawe ati: "Meze neza cyane. Ahubwo se ko wagiye tutaganiriye bihagije, ejo uzaba ufite akanya ngo uzaze kare nka saa 3? Wambwiye ngo nkeneye umuntu nabahamagara, ndaguhamagaye rero uzaze." Shiveri ati: "Nzaza." Yari agiye gusezera, Refina arasakuza ati: "Wamumpaye tukavugana." Yashatse kwanga kubivuga, Refina amucira amarenga atakamba. Shiveri abwira Tirana ati: "Refina ashaka ko muvugana, wabyemera mukavugana akanya gato?" Refina akifata, Tirana aramubajije ati: "Refina, ni amahoro?" Nawe ati: "Yego." Yarongera amubaza ati: "Mwagezeyo amahoro?" Umukobwa ati: "Yego." Tirana ati: "Ngaho mbwira, guteza amatwi rero." Refina abuze icyo avuga, ati: "Nyine urumva, nagiraga ngo numve niba uri amahoro." Tirana ati: "Okay, sawa." Noneho yahise akupa. Umukobwa yarababaye cyane, ati: "Shiveri, uriya musore nakubwiye ko namukunda ntaranamubona, noneho muboneye reba ukuntu aciye amazi sha. Ubundi se mwavuganaga iki?" Nawe yirya ati: "Yambazaga niba nageze mu rugo." Refina ati: "Wowe gusa?" Nawe ati: "Kambajije ngo wagezeyo se, hari ubwo avuze ngo mwagezeyo? Urumva kandi njye yabazaga gusa." Ku rundi ruhande, Tirana yari yasezeranye Afurike, ari kumubwira ukuntu Refina anavuga neza kuri telefoni, ariko Afurika yari yamusaranye kurushaho, ari no kumuhondagura ibigome mu mugongo, ati: "Uri umurezi wowe! Umukobwa avuze ko ashaka ko muvugana, uratitira, ubura icyo umubaza, uravuga ngo mbwira, guteza amatwi. Uzi ko hari uwo bifata nko kumuca amazi?" Nawe ati: "Ko nteye ubwoba, buriya se niko yabifata? Hari ubwo umuciye amazi ra?" Undi ati: "Nibyo cyane, urayamuciye. Nawe babigukoze wababara. Ibaze ushatse kuganira n'umuntu akakubwira ngo uvuga ndakumva, urumva utakwiyumva nk'umuntu wasuzuguye?" Tirana ati: "Wikabya nawe." Afurika ati: "Ahubwo se ntakabya? Ntiwari kumubaza niba ameze neza, ukamuganiriza nyine? Uzi ko wagira ngo ni ubwa mbere watereta? Nta wundi mukobwa mwigeze muhura koko ngo umuterete umwemeze?" Naho ati: "Urukundo nakunze uriya mukobwa nkimubona ntiruri gutuma ntuza ku buryo namuvugisha nisanzuye. Shivera arahari, ejo naza wowe ugume mu nzu, araza dukorane amasuku hano hanze kuri aya makaro yahinduye ibara, mbe mubaza amakuru." Ibaze ko cyagihe Refina yavugiye kuri telefone ngafuha mwana, ntazi n'uwo bari kuvugana, ari ubwa mbere mubonye. Afurika yakomeje kumuseka, amubwira yuko nakomeza kubyishyiramo ahubwo arasara agatora amashashi. Kwa Shiveri ntiyari yigeze abwira Refina ko ari bujye kwa Terana mu gitondo saa 2:55. Yaramubwiye ati: "Hari umushuti wanjye agiye kureba, rero ndaza mu kanya." Refina asigaye yibaza niba atari uburwayi kubona umusore agahita amutwara umutima butari no ku rwego rumwe. Ntiyari azi ko Terana we yasaze kurushaho, ahubwo yibwiraga ko ubwo Shiveri ari we yikundeye. Shiveri nawe yumvaga arakora byose bishoboka akigarurira Tirana akoresheje ibikorwa bye. Saa 3 zuzuye yaramugezeho. Tirana abanza gutangazwa no kubahiriza igihe kwe. Yazanye amazi na omo, azana ibyango n'ibiroso, bakuba ahantu hari haraje birabagwe ku makaro. Babikoze Tirana amubaza byinshi ku buzima bwa Refina, ariko akajijisha akanamubaza kubwe ku giti cye kugira ngo atamukeka. Yamubajije iwabo, ibyo bakora, uko babaye inshuti. Shiveri ati: "Twari duturanye, dusabira hamwe akazi tukabonera rimwe, niko gukodesha tukabana." Tirana ati: "None se kejo yavugiye kuri telefone akaguru kababaye, mukanadusezera ako kanya, byari bigenze bite?" Nawe adafite murumuna we umaze iminsi arwaye, niwe umuhamagara akamubwira uko bihagaze. Muri iyi minsi ari ku bitaro bikuru, rero iyo abonye akanya akabona imbaraga abamuganiriza, niyo mpamvu nawe ahita amwitaba. Tirana yababajwe n'uwo murumuna we, ariko anicinya icyara ku mutima, arivugisha ati: "Kumbe ndafuhiye ubusa, si umusore bavuganaga." Barangije saa 5, barangije amasuku, Tirana ati: "Waretse se ngatumiza ibiryo tugasangira?" Shivera ati: "Ibyo si byo, ufite igikoni, ufite ibiribwa mu nzu, ahubwo bizagupfana. Reka ngutekere utazarwazwa n'ibiryo bya resitora." Tirana abonye ari andi mahirwe yo kumubaza byinshi kuri Refina kuko bitari byakarangiye, amwemerera atazuyaje, nihamagara kuri resitora. Batetse, amubaza ati: "None se Refina afite umukunzi?" Nawe ati: "Oya." Aho murumuna we arwariye akaremba, uwo musore bakundanaga nawe bahisemo kurekana. Nyuma yo guteka bagasangira, Shiveri yamusezeyeho, aramubwira ati: "Unkeneye nubwo naba nkigera mu rugo aka kanya wambwira, ngende muri konji, nanjye mba nkeneye icyankura mu rugo." Tirana ati: "Hano hari imyenda narinzi ko ndashaka umuntu akamesera kuko imashini imesa iwacu barayitwaye. Wowe rero ejo waza ukamfasha tugateka nibyo." Shiveri aramwenyura ati: "Ubwo nta hejo." Akigenda, Tirana asimbukira hejuru cyane, yagiye kureba Afurika ati: "Mwana, birarenze, umukobwa nta mukunzi afite." Afurika nawe yishimye, "Turakomeje se?" Umusore ati: "Yego." Afurika ati: "Fatiraho rero, kuko wowe inzozi z'umukobwa wese, ahubwo nuko wicisha amazi. Ikindi uzatuma Shivera agukunda, kandi wagatumye Refina ari we ugukunda. Si we wakabaye uha gahunda zo kuza hano, ni Refina wakabaye uhamagara." Tirana ati: "Kandi nshaka ko Shivera amfasha kumutereta, ntazamunteretera ngo amubwirire ko mukunda, ariko uko azajya aza hano nzajya mwitaho, agenda biratira Refina, Refina ahita ankunda." Afurika: "Turi umwana mu kurambagiza pe, mba numva nanarira. Uzi ko hari ibintu uzajya umbwira nkajya kwiherera nkarira? Ibaze izo nzira rwose uzaca muri gutereta umukobwa. Gusa twese nidutereta kimwe, nakubwira iki? Sinaguca intege." Tirana ati: "Mbwira, ntukamfate utyo. None se nzamuhamagara mubwire iki ko yifitiye n'ibibazo? Ubu nzamuhamagara mubwire iki? Nabura icyo muganiriza, nashiduka namubwiye ko mukunda. None se wishimiye ko nzamuhamagara akitaba ngahita amubwira ngo ndagukunda? Ntiwabonye ukuntu ahora atuje? Urumva namuhera he?" Atarasubiza, Shivera yahise ahamagara. Yamwitabye yitonze. Shivera amubwira ko agezeyo, nawe amubaza niba yagezeyo amahoro. Shivera ati: "Yego, kandi mwifurije gukomeza kugubwa neza." Tirana ati: "Ndaza kuguhamagara nimugoroba, sibyo?" Nawe ati: "Yego." Ubwo Shivera yaramuhamagara iruhande rwa Refina, ashaka kumwemeza ko we na Tirana bahise bahuza amarangamutima bakibonana. Byari bitangiye. Agera mu rugo, Refina akamubaza impamvu yari yatinze kuhagera kandi ari we wari guteka kuri uwo munsi, kuko bari baracanye ibihe byo guteka. Shivera aho kumusubiza yahise amubwira ati: "Nikumburiye Tirana shahu, ni umwana mwiza." Refina kuko yari yaramusariye ati: "Umubonye he? Umukumbuye ute se?" Refina ntiyanaretse ngo Shivera amusubize, yakomeje kuvuga n'agahinda ati: "Sha, nanjye ndamwikumburiye, iyo mba ndi uwamuhamagara ntanca amazi mba mbikoze." Shivera ati: "Njye twarahuje, iyo atanyihamagariye nanjye nanamuhamagara. Mbikore wumve se?" Kubikora bakagirana icyo kiganiro, bakamusezeranya ko ari bumuhamagare ku mugoroba amwinginga, byababaje Refina, yumva ko Shivera amumutwaye, atangira kuvuga ati: "Ahari nanjye iyo nibera igikari ari kunkunda." Ibyo kandi yabyivugishaga atazi ko yahiriwe, ko no ku munsi ukurikira ari we ujyayo. Ku mugoroba Shiveri yavuganye na Tirana. Aritira n'umwihamagariye, baganira igihe kinini, Shiveri yitsimbye ngo Rifina atamenya ko ari we bari kuvugana. Mu gitondo yagiye kumesa, bemeranya ko muri iyo minsi azajya aza akamutekera, byaba ngombwa agakora n'amasuku. Ibyo byatumye Tirana na Afurika bamufata nk'umuntu udakomeye mu mutwe, ujabiriye, batangira no kumutekerezaho nabi. Afurika yabwiraga Tirana ati: "Uriya mukobwa yaragukunze, cyangwa akaba akunda ko ateka ibiryo byiza akiriraho. Ugira ngo ntiyakize ubugari bwo muri geto, uwo ukunda akaba ari we uburya wenyine buri munsi?" Tirana yarageze kuri rwa rwego umuntu wese yari kuvuga nabi Refina akaba yamwirenza. Afurika yaratangiye kujya yigengesera mu kumuvugaho. Gusa nanone ku ruhande rwa Shiveri, nawe yababazwaga n'uko ikiganiro cye na Tirana cyabaga cyiganjemo Refina cyane. Byatangiye kumubabaza kurushaho, kuko Tirana akimubona yahitaga amubaza amakuru ye, akamumubazaho ibibazo bitandukanye, akamubaza amakuru ya murumuna we wari urwaye, kandi akifuza ko yaza kumusohoreza. Ariko ntabyo yakoraga, ntiyanabwiraga Refina aho yiriwe. Nyuma y'iminsi mike, Tirana akomeje kubwira Afurika ko akumbuye Refina, ariko akaba atumva neza aho yahera amuhamagara ngo bahure. Afurika yaramusetse, amwumvisha ko kubonana nawe byoroshye. Aramubaza ati: "Waramuhamagaye urabimusaba arabyanga? Bwira Shiveri bazaza n'ejo." Nawe atereka mubwire numve. Yahamagaye Shiveri arabimusaba. Shiveri abikojeje Refina, umukobwa abisamira hejuru. Nawe yari yarabuze aho yahera ngo bongere kubonana. Ubwo kandi kuva Tirana yabona Refina akamukunda, yahise abyandikira mushiki we Gera, amubwira ko ibyamubayeho bidasanzwe, kuko kuva yavuka yabonye umukobwa agahita amukunda ako kanya. Gera yamubazaga buri munsi aho ageze amutereta, nawe ati: "Nabuze aho mpera." Yamusabaga agafoto buri munsi, akamubwira yuko batarongera no guhura. Babipfaga buri kanya. Gera amwumvisha ko hari umusore w'umurezi wigira nk'aho ari ubwa mbere ashatse kwinjira mu rukundo. Kuri uwo munsi ho rero yari yabahamagaye ngo bamusure, yamusezeranyije ko ari jajara akamushakira agafoto akaza kukamwoherereza. Kuko Refina yaratumiwe, igitima cyatangiye kudiha, atangira kwibaza ukuntu biri bugende. Mu mutwe we yatangiye kubona amashusho, abona ahubwo Shivera ariwe bari buze kwitaho cyane. Yibutse ko Tirana bari bujye gusura ari musaza wa Gera babonanye rimwe gusa, akamuha imyenda ikomeye cyane idapfa gusaza, igezweho kandi ihenze, niyo yagiye yambaye. Shiveri yabanje kumuha urw'amenyo, atumva ukuntu agiye kumureba yambaye utwenda mushiki we yamuhaye. Yashakaga kuyimubuza, kuko nawe yarakomeje gukora buri kimwe ngo Tirana amwiyumvemo. Rero utwo tuntu twa Refina two kwiyambarisha iyo myenda nk'igaragaza ko aziranye na mushiki wa Tirana ntiyatwishimiye na gake. Ntibyabujije Refina kugenda dutsapye, yewe anaberewe cyane. Bagezeyo basanga Tirana na Afurike bahateguye. Uwo munsi bari banitekeye, ibintu byose byari biri ku murongo. Baraganiriye, barasangira. Tirana akavuga yitaye cyane kuri Shiveri nk'aho baziranyeho byinshi. Yatinye kureba Refina mu maso, nyamara mu mutima yumvaga yabuze aho ahera ngo amwisanzureho. Nyuma y'akanya gato bamaze kurya, Afurika yahise yitanguranwa ati: "Ese dufashe agafoto hari icyo twaba?" Barabyemeye, nawe atangira kubafotorana. Mu kwifotoza, Tirana na Refina baratinyanaga, buri wese yishyizemo ko niyisanzura kuba yasariye aramucishamo ijisho, akamufata ukundi, cyangwa agahita abona ko yamusariye nyine. Bituma babanza kwifotozanya muri posture za Yisa Kundinde. Afurika yarabasetse ati: "Bya Yisa Kundinde mubireke, wowe mufate ku rutugu akuryame mu bituza." Tirana agize ubwoba bwo kubikora, arebana na Refina mu maso, bose bagira isoni. Afurika ahita aza arabibakoresha, ahita afotora. Shiveri wari yisanzuye amwereka uburyo bwo kwifotozanya barebana akana ko mu jisho, amufashe ku rutugu, amuri mu bituza, umwe yicaye undi ahagaze, ku buryo yihariye uwo mwanya wo kwifotozanya. Afurike we ntiyaranakeneye ko bifotozanya, kuko ifoto imwe yari igambiriwe yari iya Refina na Tirana. Bakimara kuyifotozanya, Tirana yibese hirya gato agafoto bari kumwe agahagera, aramubwira atumva: "Umukobwa twifotozanyije, reba ubwiza ahagaze, umbwire niba nabona aho mera muturaho ko mukunda, niho nguwo mpora nkubwira." Gera akibona iyo foto kuri WhatsApp, yamuhamagaye igitaraganya ati: "Niba mukiri kumwe mumpe muvugishe." Tirana ati: "Ndakuzi utabyica, sindabona aho umera ngo muterete, ntinya no kumuhamagara kuri telefoni kandi mfite nimero ye, rero ntabwo namuguha." Gera ati: "Mbonye ifoto ye numva ngize ikiniga kubera ibyishimo anteye, disi yarabizirikanye, nawe aragukunda." Yabanje kwisegura ati: "Ariko ntugire ngo ni ukumuhugeraho, ndagira ngo nkubwire igihamya cy'uko tuziranye. Witegereze neza iyo myenda yambaye, urebe neza ko atari ya yindi wanyohereje uri hanze ikanga kunkwira. Niwe nayihereye. Uwo mwana ndamuzi, nawe aranzi." Yamubwiye uko bahuye n'uko batandukanye adasigaranye nimero ye, kuko yumvaga nta bindi birenze. Tirana aratangara cyane. Yaremeye, amuha telefoni, aramubwira ati: "Vugana na mushiki wanjye." Refina yabanje kugiramo ubwoba, yifata atitira. Akimwitaba, Gera amera nk'umusazi ati: "Refi isha, ni wowe?" Refina ntiyamwumvise neza, yigira inama yo gushyira haut-parleur, cyane ko mu bari aho ngaho ntacyo yari kubahisha, ni amabanga bari bagiye kuvugana. Yamusubirishijemo ibyo yaramubajije. Revina akibyumva neza aramwenyura, aramubwira ati: "Sinakwibagirwa na gato." Gary ati: "Yewe, ntiwanyoberwa kuko uri muramukazi wanjye. Ahubwo rero musaza wanjye yahoraga ambwira ngo hari umukobwa yakunze wamusajije, ngo yabuze aho ahera amubwira ko amukunda, ngo aramutinya, no kumuvugisha ngo byaramunaniye, ngo ibyo amuziho nabyo ni ibyo yabajije mucuti we babana. Nkumva mfite amatsiko yo kumubona, none ni wowe. Mbega byiza! Cyagihe nubwo tutamaranye umwanya, ntitunahane nimero, nari nakwikundiye. Uri umukobwa mwiza, urubaha, ugira imico myiza nk'uko inyuma uri mwiza. Rwose uberanye na musaza wanjye." Revina yagize ubwoba bwinshi, agira n'isoni, yabura icyo avuga. Tira nawe akorwa n'isoni cyane kuko Gary yaramushyize hanze. Afurika yari ari guseka cyane, yatembagaye, yapfukamye ngo yegere hasi atahagwa. Shiveri we umutima wenze kumuvamo. Yari yiyumviye ukuri ko Teranda atari we akunda, ahubwo yamukoreshaga ngo abone uko yazagera kuri Refina. Buri wese yiyumvaga ukwe. Refina ameze nk'uhungabanye, afite ubwoba. Tirana agize ikimwaro n'ipfunwe ryo kuba mushiki we amutaye hanze. Shiveri ababaye cyane. Afurika ibyishimo n'ibitwenge byamushyize hasi. Gera yumvise Refina atagize icyo avuga, ahita akomeza ati: "Sha, ndagusabye mbabarira, ntuhakanire musaza wanjye, kuko nibwo bwa mbere yambwira ko yakunze umukobwa. Noneho wowe yagukunze akikubona. Ubundi nibazaga niba ari umusore nk'abandi, kuko nta marangamutima agira, byaranyobeye." Refina yagize isoni zo gusubiza, arikoroza, aramubwira ati: "Nyine ntabwo turamenyana neza, ntabwo turamenyerana, mbese ntabwo tuziranye." Gera ati: "Nta ribi, nyemerera ko uzajya umuha umwanya mukavugana nibura." Umukobwa yakomeje kubura ibyo asubiza, aha telefone Tirana. Tirana yahise ajya ku ruhande, asakuriza mushiki we ati: "Gera, warasaze, unteje abantu nkana. Wari uzi ko yari yazamuye amajwi, yagushyize haut-parleur?" Gera ati: "Ntiwumva se nyine ko yari yashyize haut-parleur ngo ubyumve? Ibyo wibimbwira, ahubwo munsubize, mubwire azaze kunyisurira n'aha mu mujyi, dupange uko azambara ku munsi w'ubukwe. Hari umukobwa mucuti wanjye tuziranye, agira ubutimba bwiza, ni ukuri kazamubera. Noneho nawe ntabwo ari wowe uzihitiramo ikoti uzagenda wambaye. Ubu ngubu ngiye gutangira mbipange, ndumva naza no kumwirebera. Uwo mukobwa ni mwiza, kandi wumve ngo nonaha turi kuvugana ndi kwereka mu ifoto y'unyoherereje, nawe yamukunze. Ese uyobewe ukuntu papa arambiwe kuba ingaragu kwawe? Ubu ntibakabaye bafite umwuzukuru, none ukomeza kwigira inzanga. Fatiraho uwo mukobwa nagucika, njye ntituzongera no kuvugana." Tirana ati: "Winsakuriza, nawe wakabaye warashatse. Abakobwa nimwe mushaka mbere. Imyaka ufite, abakobwa bagenzi bawe baba bajya nk'inshuro 8, nawe waragumiwe. Winsakuriza. Utabeshye koko uri kumwe na mama? Uzi ko uri umugome mwana?" Mama we yarasetse ati: "Nshaka kuvugana n'umukazana wanjye, ahubwo ibyo murimo mwitana abasazi nimubireke. Kandi ngewe nsubiza nonaha, uwo mukobwa uzamutwereka ryari?" Tirana atari ko se mama, aramutse yanze ko dukundana? Mwebwe mucyumva umukobwa mutazi ngo nuwahe muhise muyagara. Mwajya mushyiramo imiyaga koko." Nawe ati: "Papa wawe rero abuze icyatuma kwegurira iyo nzu, kandi iyo resitora yo muri iyo karitsiye ngo nyirayo yarahombye. Wabitekerezaho, papa wawe akaba ayiguze, wowe n'uwo mukobwa mukaba mutangiye imirimo hakiri kare, kuko umuntu ayishoyemo yatera imbere kurushaho. Iriya resitora rwose wayikoramo ubucuruzi bwunguka. Ubwo ndumva bikemutse. Yajyaga yibaza niba nta kibazo ufite nk'abandi basore, kuko yagize iyo myaka ufite yarakubyaye." Tirana yarabakopye, agira isoni zo kugaruka kureba ba Refina mu maso. Ubwo kandi abo batatu aho bari bahagaze, buri wese yari yagiye mu isi ye. Afurika yari yabuze icyo abavugisha, baganiriza cyane, ko yabibonaga ko bagiye kure. Tirana yaturutse hirya, abonye ukuntu bari bacecetse, arikoroza ati: "Mushiki wanjye arandawurije, byose abishyize hanze. Sinari nzi ko aziranye na Refina. Refina, kutabimbwiye ko muziranye?" Refina nawe ati: "Sinari kubikubwirira he?" Refina yarebye hasi, Shivera akomeza kumuhanga amaso. Yaraje yikuramo ubwoba, abaza Refina ati: "Ubabajwe n'ibyo mushiki wanjye avuze? Ndabaguteje?" Nawe ati: "Oya." Tirana ati: "None se kashyize hanze, kabivuze mwese mubyumva, kandi narabimubwiye mu ibanga, wanyemerera ukambwira icyo ubitekerezaho? Afurike ni inshuti yanjye, Shivere ni inshuti yawe, twese hano turi inshuti. Mbwira rwose, n'ubundi byagiye ku mugaragaro." Yikije umutima, mureba mu maso, abura icyo avuga. Tirana aramubwiye ati: "Ngiye kuzana akantu, nukakira abanyemerera urukundo, nuba utarabyemera ntukakire." Yagiye hirya gato ku giti cy'ikawa, acaho akabuto kamwe, akazana mu gipfunsi. Yaramubwiye ati: "Niba igisubizo ari yego, rambura ikiganza ukakire. Niba ari hoya, ntubikore." Refina yumvaga adakwiriye kuzuyaza, kuko yibwiye ko atushije gato ahubwo Shiveri yazamumutwara. Aho kurambura ikiganza, yahise amuhobera, avuga arira ati: "Tirana, Shiveri niwe uzi urwo ngukunda uko rungana. Buri munsi niwo mpoza mu bitekerezo, niwo uza mu nzozi zanjye, mu biganiro byanjye nta wundi wiberamo." Yakomeje kumubwira urwo amukunda, ubwo yatangiye kumukundana mbere yo kumubona. Tirana nawe amubwira ko yamukunze akimubona. Afurika yabonye byakomeye, afata Shiveri ukuboko, amujyana ku ruhande ngo babahe umwanya. Basigaye babwirana ibyabaga hagati yabo, uko batekerezanyagaho. Delphine numva burya Kashivera ari akana kabi kashakaga gukurura akishyira. Tirana amubajije amakuru ya murumuna we wari urwaye, amubwira ko ari koroherwa, ariko atungurwa no kuba abizi. Nawe ati: "Amakuru yose ndayazi, ntiyabazaga Shivere, nicyo cyatumaga amwiyegereza. Ndabaga nshaka ko azakungezaho kuko warashyanutse. Mu gihe wowe utuje, umuntu utakuzi yabona aho yaguhera." Bakomeje kuganira, Tirana aramubwira ati: "Njye ndumva ntazategereza igihe kinini, uko biri kose ni wowe naburaga. Abandi babanza kumenyerana, ariko njye mba numva nkuzi cyane. Sinzi niba nakwemera ko hari icyatuma njye nawe duhagarika urukundo rwacu. Nyemerera gusa uzambere umugore, kuko niba unkunda koko nanjye nkaba ngukunda, intego yacu yakaba yo kubana. Bubinyemereye kuko wanyemereye n'urukundo, nguhe n'impeta nonaha ibe ikimenyetso ko wafashwe, hatazagira undi umusore ukuntwara. Ndabizi waba bakaniye amaso. Ntibihinduka, ubwo nta kundi nyine, tuzabyakira." Yarabyemeye, nawe ahita yiruka ajya mu nzu, azana impeta nziza cyane yari yaratumije, avuga ko umunsi yamutereza akamwemera azahita ayimwambika. Yaraje amugeze imbere, agiye kuyimwambika, Shivere na Afurike barabibona. Ubwo kandi bo baganiraga babwizanya ukuri, Shivere amubwira ko yari yarishyizemo ko Terana ari we akunda, kuko ari we yahamagaraga kuri telefoni akamusaba ko bahura, kandi akaba yaritanze cyane amukorera byinshi. Afurike nawe yamubwije ukuri ko Terana byose yabikoraga ashaka kuzamwifashisha ngo abone icyazajya gituma abonana na Refina byoroshye, kuko yabonaga atuje cyane akabura aho amuhera. Shiveri yari ari kurira, Afurika ari kumubwira ati: "N'ubundi nta rukundo rwari kuzaba rurimo, kuko buriya niba warabikoraga nk'ikiguzi ntacyo byari gutanga." Bakiri muri ayo rero, babonye ko Tirana yarazanye impeta akayimwambika atabanje gutera ivi nk'abandi bose, ariko n'ubundi aricyo bisobanuye. Shiveri kwifata biramunanira, araturika ararira, ahita agenda yerekeza ku marembo. Tirana na Refina baramubonye. Tirana agenda yiruka amubaza icyo abaye. Umukobwa yashaka guhita agenda, undi akomeza kumufata ukuboko. Afurike yanze kurya iminwa, asobanura byose. Tirana arumiwe, cyakora yishinja amakosa ko yaba yarakoze ikintu cyatumye Shiveri atekereza ko ari we akunda. Shiveri yagize ikimwaro kubera ko ibyo yari abonye bitaburaga n'ibyo yari yarishyizemo, yanga kuhaguma arigendera. Abandi babuze icyo barenzaho, baramureka. Tirana asigara abaza Refina niba nta kibazo biri buteze nagera mu rugo amusanzeyo. Yamubwiye ko ikibazo kitabura, ariko ko atagisobanura neza atarageraho ngo arebe. Mu gutaha yasanze Shiveri yapakiye, yagiye kubana na mucuti we wundi. Yari yasize urwandiko rugira ruti: "Refina, ninjye uri mu makosa, wakunze Tirana mbere yanjye. Wansabye ko ngufasha kumugeraho kuko witinyaga, aho kukubariza ngenda nisabira. Nakoze ibishoboka byose ngomba gutwara atazigera nagutekerezaho, ntazi ko ibyo nakoraga byose byatumaga arushaho kugukunda. Icyo nshimira Imana ni uko ntigeze nkuvuga nabi na rimwe. Iyo yakumbazagaho nakuvugagaho ibyiza byawe byose, cyane ko nta kibi nkuziho. Singiye kuko nkurakariye, nawe sinamurenganye. Ubwanjye mfite isoni zo kubana nawe, mfite isoni z'uko nitwaye, mfite isoni zo kukureba mu maso. Mbabarire, wenda nibishira tuzasubira. Ngiye kwa mucuti wanjye, ariko sinshaka kumvugisha. Niba unkunda ubu mpaye igihe cyo kwitekerezaho." Refina yarayisomye, agiramo agahinda akanya gato. Mu kandi kanya yongera kwitekereza kuri Terana. Yongeye kwireba ku kiganza, yibaza ukuntu mu gihe gito yaratsindiye umusore nk'uwo nguwo. Yireba no mu ndorerwamo, aridoga, tubanza ndi keza koko. Ntiyumvishaga ukuntu yari agiye kuba mukatirana, nawe akazitirirwa karitsiye yose. Iminsi yakurikiyeho yari kubaka urukundo rwabo, kwerekanana mu miryango, aho Tirana yagiye iwabo wa Refina akamufasha no kuvuza murumuna we agakira neza. Refina nawe yagiye gusura umuryango we mu mujyi, we na Gera bahita bahuza kurushaho. Uwo munsi banategura iby'ubukwe bwabo. Mbere yo kubana, Shiveri yunze na Tirana, anamusaba imbabazi bari kumwe, bongera kuba inshuti, ariko nyine akajya agenza gake kuri Tirana kuko atari yakamwikuyemo burundu, n'igisebo cy'ibyo yakoze kitaramushiramo. Resitora nayo yagiye mu biganza bya Tirana, yishyiriramo n'abakozi be bashya. Nyuma y'ibyo byose ubukwe bwaratashye, ibyo kubana kwabo bafataga nk'inzozi biba ubuzima bwa buri munsi. Ntaha dusoreje iyi nkuru, ntuzacikwe n'iz'ubutaha.